twongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugeze kuri Pasika nyagasani. Nyagasani natwe uduhe kuzukana nawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, mwitinya. Yesu Kristu yazutse, Yesu Kristu yatsinze ikibi, Yesu Kristu yatsinze urupfu. Ngaha rero masomo matagatifu kintu byacu duteguriye ari mu izuka rya Kristu, natwe koko adufasha kugumana na Kristu wazutse, Kristu watsinze. Isomo rya mbere ni igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 10, umurongo 34, wa 37 kugeza ku 43. Petero ageze i Kayisariya ku mutegeko w'ingabo z'Abanyaroma, aterura agira ati, mwese muzi ibyabaye muri Yudeya yose, bihereye muri Galileya, nyuma ya batisimu Yohani yigishaga. Muzi n'ibyabaye kuri Yesu w'i Nazareti, ukuntu Imana yamusize amavuta y'ubutore, ibigirisho Roho Mutagatifu, ikamuha n'ububasha. Nuko yagendaga agira neza aho nyuze hose, akiza abahanzweho na sekibi bose, kuko Imana yari kumwe na we. Natwe rero turabahamya ibyo yakoze mu gihugu cy'Abayahudi kimwe n'i Yerusalemu. Bamwishaho mumanitse ku giti, ariko Imana yamuzuye ku munsi wa gatatu, imuha no kwigaragaza. Atari kuri rubanda rwose, ahubwo ku bahamya batoranijwe n'Imana hakiri kare, twebwe abariye kandi tukanywa kumwe na we aho amariye kuzuka mu bapfuye. Nuko dutegeka kwamamaza no guhamya muri rubanda uko ari we washyizweho n'Imana ku mucamanza w'abazima n'abapfuye. Abahanuzi bose bemeza kumwemera wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118 ngo uyu munsi nyagasani yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Aleluya. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Abatinya Uhoraho nibavuge babisubiremo bati urukundo rwe ruhoraho iteka. Indyo y'Uhoraho yari ihanukiriye maze indyo y'Uhoraho igaragaza ibigwi. Oya, ntabwo nzapfa ahubwo nzaramba maze mpore namamaza ibikorwa by'Uhoraho. Ibuye abubatsi bari barajugunye niyo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhoraho niwe wagennye ko biba bityo maze bagatangaza mu maso yacu. Ngo uyu munsi nyagasani yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Aleluya. Isomo rya kabiri niryo Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyakolosi, umutwe wa gatatu murongo wa mbere kugeza ku wa kane. Bavandimwe, ubwo mwazukanye na Kristu, nimuharanire ibyo mu ijuru aho Kristu ari yicaye iburyo bw'Imana. Nimurangamire iby'ijuru aho kurarikira iby'isi. Koko mwapfanye na Kristu, none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe na we mu Mana. Aho Kristu azigaragariza we bugingo bwanyu, icyo gihe namwe muzagaragara muri kumwe na we mu ikuzo ryisesuye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu ntabane namwe. Amagambo mwifashe ntagatifu kwandikwa na Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 1 kugeza ku wa 9. Ku wa mbere w'isabato Maria Magdalena zindukira kumva butaratandukana. Asangiwe ryavuye kumva. Nuko yiruka nkasanga Simoni Petero n'undi mwigishwa wa wundi Yesu yakundaga, arababwira ati nyagasani bamukuye mu mva, none ntituzi aho bamushyize. Petero abaduka na wa mwigishwa bajya kumva. Bombi bagenda birukanka, ariko wa mwigishwa arusha Petero amaguru amutanga kugera kumva. Nuko arunama abona imyenda irambitse ariko ntiyinjira mu mva. Simoni Petero arumukurikiye abarahageze, yinjira mu mva abona imyenda irambitse n'igitambaro bari bapfukishije umutwe we kitarambitse hamwe n'imyenda, ahubwo kizingiye ukwacyo ahandi handu. Nuko wa mwigishwa ari wageze imbere kumva nawe arinjira aritegereza maze aremera. Kugeza ubwo bari batarasobanukirwa n'ibyanditswe bivuga ko yagombaga kuzuka ava mu bapfuye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ba Kristu bavandimwe, Yesu Kristu akuzwe. Nimugire Pasika nziza. Yesu Kristu wazutse natahe mu mitima yanyu, maze koko ahamurikire urumuri rwa Kristu wazutse ni rugeri wanyu mu ngo zanyu mu mitima yanyu, maze dukere kwakira Yesu Kristu wazutse. Ese mu Kristu muvandimwe, nawe wazukanye na Kristu? Aha, tujye kureba muri aka kanya hamwe n'amasomo kizimu byacu yaduteguriye, tuzirikane icyo bivuga kuzukana na Kristu. Wasanga koko nkiri mu mva, wasanga Kristu yazutse ariko njye nkaba nasigaye mu mva, kandi byaba uyu munsi ni ukuzukana na Kristu. Ubwo hamwe n'amasomo uyu munsi kizimu byacu yaduteguriye, tujye kuzirikana ku ngingo ugira iti kugira ubuzima bushya muri Kristu. Burya turaza kureba koko kuzuka bivuga kuva mu bishaje tujya mu bishya.
Pasika rengo twagiye tubisubiramo Pasika pasah bikavuga gutambuka guhita kwambuka kuva ku nkombe cyane cyane inkombe ya Misiri ujya ku nkombe y'Ikanahani ubwo twibuka mbere na mbere Pasika y'Abayahudi Abayisiraheli ubwo bavaga mu Misiri bajye mu gihugu cy'isezerano aho bari bariho mu bucakara ku ngo ya Farawo ariko nyagasana kaza kujya gutya kaza kubabohora bagatambuka mu nyanja mu ngere y'inyanja nyanja itukura nuko rero bakambuka bagana mu gihugu cy'isezerano igihugu cya Kanahani rero Pasika igisobanuro cyayo nyirizina ni ugutambuka uvuye mu cyaha ujya mu butungane ngubwo ubuzima bushya muri Kristu nawe rero uze kureba iwawe niba nta kantu gashaje kakiboye ahandi wawe kakubuza gutambuka kakubuza kugenda kakubuza kurangamira ijuru kakubuza kubona Yezu ako kantu kazinze ako kantu wasiribanze ako kantu kakikuziritse ako kantu kakikuboshye kakakubohera mu Misiri barahakubohe nyine mu Misiri ngaho rero ibuhore ibuhore nawe maze koko Kristu natambukiriya natambuke kubandi nawe koko gutambukeho maze gukize ubuzima bushya muri Kristu wazutse muri aka kanya nifuje kubasomera ikiganiro kiryoshye cyane cyacyuzuzo ndetse na kishongoro ngo barabigishwa bishoboke ko biteguraga kubatizwa ariko tuzirikana ko abantu bose n'ababatijwe bakomeza ko abigishwa ba Kristu kurikira iki kiganiro maze nawe uze kureba uburyo koko Pasika iryoshye tuze kumva ukuntu umuntu ashobora kuzuka nawe ubashe kubyiyumvisha ikiganiro cyacyuzuzo ndetse na kishongoro bahuriye mu ishuri muri katekimena ngo umunsi umwe cyuzuzo na kishongoro bari muri katekimena bari kwiga ngo cyuzuzo niyo kundaga gushotora niyo kundaga gusakuza ngo baza gucunga mwarimu amaze gusohoka nuko baratangira barasakuza basakuza mu ishuri ngo bazajye impaka ziki ngo bajye impaka ukuntu mwarimu amaze kubigisha yibukiro rya mbere mu mikiro yo kuzuka byagombaga nyine ko barifata mu mutwe amaze kubigisha amaze kurifata mu mutwe yibukiro rya mbere mu mikiro y'ikuzo yeza zuka dusaba inema yo gutunganira Imana nuko cyuzo na kishongoro bakomeza gutekereza kuri iyo yibukiro ariko ntago bari babyumvise usibye ko bari babifashe mu mutwe ngitegeko nyine by'umuntu uri kwiga ugomba gufata mu mutwe abantu bafite ikibazo kiremereye cyo badafata mu mutwe ariko kishongo na cyuzobo bari babifashe mu mutwe ariko batigeze babisobanukirwa nuko akomeza kubijujuraho mwarimu amaze kugenda bishoboke ko mwarimu yaragiye nko kureba nkingwa hirya cyangwa nk'igitabo kugira ngo akomereze no kwibukiro rya kabiri kuko yeze yamaze kuzuka nyine asubira no mu ijuru ariko bari bataragera aho ngaho nuko bakomeza kuzirikana ko ibyo bintu bafashe mu mutwe yeza azuka ngo dusabe intema yo gutunganira Imana nuko rero kubera cyuzo ariwe shotoraga cyane baratangira barasakuza maze bajya impaka babazanye utubazo nuko cyuzo ashoriti kwa kishongoro rimwe ikibazo gikomeye cyane nuko ngo aramubwira ati umva rero shaho kishongoro uzi ko masenge yararwaye araremba biza kugera igihe arapfa amaze gupfa turamushyingura imva ye kandi nzi aho yubatse ndetse nahateye n'indabo nanjye nzi aho iherereye nuko rero mwana kishongoro hashize iminsi byabindi by'uko nyine aho mutindi yanitse ntiriva twakomeje kwibasirwa umuryango wacu uzi ko hashize iminsi mike marume nawe yaje gupfa nuko nawe tuza no kumushyingura nawe imva ye ahiri ndahazi twaranayubakiye bikomeye cyane nuko ibyago byakomeje kudukurikirana mu muryango ijoro ribi cyane tugiye kumva urabona twebwe turi muri Afrika ngiye kumva numva ngo mushiki wanjye wabaga mu Burayi yari yagiye kwiga ngo nawe yitabye Imana urumva iwacu twari abakene byabaye ngombwa nyine ko tutabona amafaranga yongera kumugarura agarura umurambo kugira ngo bawushyingure muri Afrika ngo bahise bamuhamba iyo ngiyo bamushyingura iyo ngiyo ariko icyatubabaje kirenzeho nuko bamutwitse noneho ngo ivurye barishyira mu gakoroboye nyumvira kishongora ukuntu byagenze ubwo urumva ntitubonye uburyo bwo kumushyingura none tujye kumva inkuru y'indi nshamugongo ku ivurya barinyanyije aho ngaho twashatse kugira ngo batuzane n'iryo vubasi turirebeho ariko batubwira ko bahise baritumura none rero umwana kishongoro fite ikibazo kiremereye cyane ndabyizeye neza ko masenge ndetse n'amarume bo kubera ko nzi imva zabo aho ziherereye ndizera ko mwizuka nzongera kubabonaho Rocky Pere ariko se mushiki wanjye nkunda waguye ishyanga ivurya bakaritatanya bene ako kajya n'umuyaga karihuha komaro kipere maser komva ni ivurya nyine barihushye ngano tekereza uburyo kishongoro
ajya gusubiza mugenzi we cyuzuzo abakata kimene arigishwa nuko kishongorongo aramubwira ati reka shaho ibyo cyuzuzo birekerekera aho ngaho abo ngabo se bose maze kuvuga ko barangije urwabo nitwe dusigaye rero nitwe tugomba natwe kwigaho natwe twige uburyo tuzazuka ahubwo reka twebwe twige amahirwe yuko tuzazuka twe tukiriho nuko kishongora komeza bwira cyuzuzo ati umva rero cyuzuzo turi inshuti nimpfa mbere yawe uramenye nge ndifuza kuzazuka nanjye nifuza ko azavuga bakanshyiraho itakarisa gusa itaka ryonyine ritavangiwe ritariho agacanga ritariho utubuye itakarisa itaka ryonyine ndetse umukungugu kugira ngo bitazangora guhita nsimbuka mu gihe kizuka nzahita nsimbukira hejuru kuko nyine icyo gihe nyine nzaba mfite imbaraga icyo gihe nyine itaka ntabwo rizaba rinsindagiye bityo sinzatsindagirwa n'itaka nuko rero ku munsi w'izuka ntibizangore kwinyagambura ngo niterere hejuru nuko cyuzuzo nawe asubiza kishongora ati umva rero kishongora turi inshuti ariko rero nkurikije agahinda kamushiki wanjye mfite ntashyinguye ntazi naho imva yiherereye iryo vu nta niryo batuzaniye njye ndifuza ko nimfa mbere yawe uzasabe banshyireho beto bampambe mu mva y'amakaro bampambe muri serikeye y'icyuma ndetse n'imva yanjye koko ibiriho amakaro ibyuma bikaze cyane beto ikaze cyane ku buryo nta wayimena bityo umubiri wanjye uzoye kwangirika cyangwa ngushanguke ntuzamere nk'ivu nk'uko mushiki wanjye byagenze bityo koko mu izuka sinzashobore gutumuka cyangwa ngo ntatane ahubwo kuko nzahita nzuka wese meze neza ngifite za fresheri nuko arengeho uzansabire koko imva yanjye izaba ikomeye cyane aha kishongora kisabira itaka naho cyuzuzo we akisabira imva ya sima imva y'amakaro itatse imeze neza imva ikomeye cyane nuko ngo bakiri muri iyo discussion bakiri muri izo mpaka uko bazazuka uko buri wese ari kwifuza kuzazuka muri ako kanya ngo mwarimu abageze gute mwarimu barahinjiye ubwo ngo mwarimu yari hafi ari kumva ibintu byose barimo baganira uburyo koko barimo bajya impaka uburyo bazazuka n'uburyo bari kwifuza kuzazuka ese cyuzo na kishongoro bari kumva izo cyo cyaricyo mu Kristu muvandimwe kuri iki kiganiro cya kishongoro na cyuzo bageze he mu izuka bageze he bazuka barabura iki kugira ngo bazuke nuko rero mwarimu areba hirya areba hino maze abwira kishongoro ndetse na cyuzo ngo bari bari kujya impaka aho shizo mpaka zamaze arababwira ati umva rero cyuzo nawe kishongoro uyu mubiri twambaye uyu mubiri dufite ntabwo ari tuzazukana ahubwo tuzazukana umubiri wuje ikuzo le corps glorieux nkuko na Yesu Kristu nawe azuka ntabwo ongera kuzukana uyu mubiri wacu ahubwo azukana umubiri w'ikuzo umubiri bita umubiri w'ubutungane ngiki cyo ryayibukiro rya mbere risobanura Yesu azuka dusaba inema gutunganira Imana kuzuka ni ukujya mu butungane kuzuka ni ukugira ubutungane ni ukugira ubuzima bushya ari masenge wawe ari marume wawe aho bashyingiwe hose icy'ingenzi ni uko koko batunganiye Imana bakiri hano ku isi ntabwo bakeneye kongera kuzuka nyine bambaye umubiri ahubwo umubiri w'ubutungane le corps glorieux wa mubiri koko utagitangirwa n'amadirishya utagitangirwa n'imva z'amakaro utagitangirwa n'amabeto na sima utagitangirwa n'itaka n'umukungugu uzamba zose dushobora kwihangira ahubwo koko utambuka hose umubiri koko passepartout umubiri w'ikuzo umubiri w'ubutungane kuko nyine ubutungane nibwo butambutse abantu bagiye he bagiye mu ijuru naho ubundi ngirizuka izuka rya Kristu ritwerekeza natwe ku izuka ryacu aho tuzazukana rero mwana cyuzuzo kuba utarabonye umubiri wa mushiki wawe kwa mushiki wumva ko yabaye ivu ntabwo mu izuka Yesu Kristu azongera gutwambika uyu mubiri dufite uyu mubiri w'icyaha umubiri ushanguka umubiri utumuka nk'ivu ahubwo Yesu Kristu azatwambika ikamba atwambike umubiri w'ikuzo uwo mubiri w'ikuzo rero niyo tugomba gutegereza Yesu Kristu niwe ufite nani uzawutwambika umubiri w'ubutungane nuko kishongoro ndetse na cyuzuzo basoza isomo Yesu azuka dusabe inema gutunganira Imana bafite amatsiko yo kuzagaruka ubutaha baje gusobanuza uko ibara ryo umubiri rizaba rimeze umubiri wuje ikuzo umubiri w'ubutungane nuko mwarimu abahereza umukoro ababwira ati ngaho rero ni mugende mutangire mwitegure koko kuzambara uwo mubiri wa Kristu wuje ikuzo mugira neza mukora neza mwirinda kongera gukora mu nkono mwirinda kongera gutukana mwirinda kongera gusuzugura ababyeyi mwirinda ikintu kibi cyose maze ko mwitegura umubiri w'ikuzo Yesu Kristu azabambika nimuzuka
nuko kishongo ndacyuzuzo barataha bishimye ariko afite amatsiko y'ukuntu koko umubiri w'ikuzusa ibara ryawo ukungana ukumeze niba unyerera niba ari umuzungu niba ari umwirabura batahana nyina ayo matsiko ariko bafata ingamba yuko nyine bagiye koko gukurikiza inama za mwarimu kwitwara neza kubaha ababyeyi kumvira ababyeyi gukora neza icyo ababyeyi bababwiye kugira ngo kuko bategereze icyo mwarimu azasobanura ku wundi munsi bakristu bavandimwe Yesu Kristu akuzwe ubuzima bushya muri Kristu ubutungane muri Kristu nibwo buzaduhesha kuzuka kishongoro na cyuzuzo badufashe natwe kumva uburyo tujya twumva izuka bamwe dufite confusion bamwe koko turacyabyitiranya bamwe koko turacyashaka ngo baduhambe muva zikomeye cyane ngo nibwo ku mubiri yacu tuzayisigasira bityo tuzasuke abandi bakishyiraho amategeko uko bazabahamba nyamara bakirengagiza ikintu gikomeye cyane ubutungane turumva no muri amasomo uko ababigishwa twagiye tubumva bose batambuka muri amasomo ntibari baramenye Yesu yari ababwiye iby'izuka rye ko azababara agapfa ariko akazuka ntago bari barigeze babyumva n'ikimenyimenyi twabyumvise mu isomo rya mbere ba Petero ntago mu mvugo bakoresha ntago bafata Yesu koko nk'Imana ahubwo bakomeza kumwita andi mazina agaragaza koko batari bakamwumvise neza ba Petero bari batarumva neza izuka ariko nubwo batabyumva Yesu Kristo arabibumvisha ni bya bindi by'uko nyine niba utari no kubona Yesu erezoma Yesu warakuruzi nicyo Yesu Kristo ajya dushoboza kuba ntumva izuka neza uko bikwiye ntibikangerereze cyane ngo nkomeze nivovote kuko Yesu Kristo azansobanurira azanyambika umubiri w'ikuzo ampa ubutungane ngomba rero kubuharanira twumvise mu isomo rya mbere koko nubwo Petero akoresha akajambo avuga ati muzina rya Yesu w'i Nazareti uko n'Imana yamusize amavuta butore ibigisha rero mutatifi kamuha n'ububasha amen biratwereka ko Petero hari aka kibura kuri Yesu ariko erezoma nubwo Petero nari ngiye kuvuga ataruzuzwa nk'abacyuzuzo ariko nanone afite aho ageze afite intambwe yateye yavuye muri bwa bwoba yabaye umuhamya koko bikanatwibutsa ko nubwo ari guhamya ibintu nawe atumva cyane ariko nanone hari aho ageze mu kwemera ubwo yagize ati nk'umuhamya koko noneho ahagaze imbere y'abategetsi babandi banagambaniye Yesu agatinyuka akavuga ati bamwisha mumanitse ku giti cy'umusaraba ariko Imana yamuzuye ku munsi wa gatatu imuha no kwigaragaza amen Pasika rero ni umunsi uhoraho yigeneye nk'uko na Zaburi yabitwibukije ngo uyu munsi uhoraho yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo amen isomo rya kabiri nanone riraza nanone risubiza kishongo ndetse na cyuzuzo kuri za mpaka bahoze bajya ritwereke koko kuzuka ari ukurangamira iby'ijuru niwa mambaro nyine w'ubutungane tugomba guhozamo ni murangamira iby'ijuru aho kurarikira iby'isi amen ngiye rero devari mwarimu ahaye cyuzo na kishongoro kujya kurangamira iby'ijuru bitwara neza mu ngo zabo ngo ubutungane ubuzima bushya muri Yesu Kristo ivanjili nanone gatwibutsa ko izi ntumwa za Yesu Kristo zari zitarumva izuka icyo ari cyo duhere kuri Maria Madalena yitwa intumwa apostola apostolorum iyo ya mbere yahuye na Yesu Kristo azutse nuko Yesu Kristo amutuma ku ntumwa ze ariko ikigaragara turabona izi ntumwa zose koko nirinze kuvuga ko zije zihuruye ariko zije koko zireba ibyabaye kugira ngo zibone koko icyo zizajya kuvuga Petero araje arinjira ngo ariko ntiyinjira mu mva nuko Yohani na Petero bajya kumva ngo Yohani ageze kumva abona imyenda irambitse ngo ariko ntiyinjira mu mva ari gatwibutsa uburyo koko yategereje Petero wari umukuru koko umukuru w'intumwa ari wasigaye akagaragaza ubukuru bwa Petero ngo Simoni Petero nyine wari umukurikiye we ahageze nyine arinjira yinjira mu mva Petero nubwo batabitindaho ariko we ibyo yabonye ntabwo batubwira niba yarabyemeye hakurikiraho rero Yohani nawe akinjira aritegereza maze aremera amen Yohani biragaragara ko nyine yemeye nyuma amaze kwibona ko Yesu Kristo atakiri mu mva yazutse iyi ntero risoza iratwereka ko twebwe abakristo wowe nanjye tukiri abigishwa ku rwego rwa cyuzo na kishongoro ubwo basoje bagira bati
kugeza ubwo bari batarasobanukirwa n'ibyanditswe bivuga ko Kristu yagombaga kuzuka mu bapfuye. Amen, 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 amen. Natwe abakristu bavandimwe ku rugendo rw'ukwemera hari byinshi cyane tutarasobanukirwa, tujya tujyaho impaka uko tuzapfa lodola ibiri hakurya yimva burya n'amayobera. Biradusaba rero gukora cyane no kwegera Imana kugira ngo idusobanurira hatoje tuzasobanya, kuko ikimana ishaka ntabwo araho tuzashyingurwa mbere na mbere. Ikimana idushakaho ntabwo ari imyenda myiza tuzahambwamo, imva nziza tuzahambwamo, ahubwo ikimana ishaka nuko tuzahambwa muri iyo mva. Ibyo nibyo bizatuzura ubutungane, uba mwambaro w'ubutungane tuzaba twiyambitse, bazaba twambitse niduhambwa. Naho ubundi kugenda kuri bakishongoro na bakizere bati uzanshyireho agataka gatoya kujya ngo nzahite nzuka mbaduke vuba na bwangu, abandi batuzanshyireho beti kaze cyane, ibyo ngibyo ntacyo bivuze imbere y'Imana. Umva, bagushyiraho itaka ryoroheje, bagushyiraho icyondo, bagushyiraho sima, baguhamba muri beto, baguhamba mu gitebo, baguhamba mu ngunguru, baguhamba mu nyanja. Icyo ntacyo bivuze. Icy'ingenzi ni umwambaro w'ubutungane ugiye kwambara wambuka. Umwambaro w'ubutungane ugiye kwambara wambuka. Ngiyeho Pasika, uva ku isi ujya hehe, ujya mu ijuru. Uwo mwambaro w'ubutungane, umwambaro mushya. Ni uwo mukoro rero natwe duha uyu munsi. Niba koko nshaka kuzukana na Kristu, ni nitandukanye n'icyaha. Ibyaha byose nakoraga, ingeso mbi zose nakoraga, izo ngizo nyine n'izinjyana mumva muri serikeye. Naho umwambaro koko ngomba kuba nambaye nubwo najya muri serikeye, nubwo nahambwa bakandizaho gataka bakanshyiraho beto, ariko niba afite ubutungane aho nzazukana na Kristu. Ngicyo Kristu aduhamagarira uyu munsi. Ntabwo kugera kuri Pasika gusa ndi umukristu, ndi wa Yezu, narabatijwe, narakomejwe, nahawe n'ubusaseridoti, ndi umupadiri, ndi uwihaye Imana, nshinze urugo, nshinze imiryango, nashinze imiryango myinshi ya gisiyo gatulika. Umva, ndi umuntu w'indani mu itorero. Ibyo ntabwo ari byo Yezu Kristu areba. Ahubwo Yezu Kristu arareba niba ugifite umwambaro w'ubutungane. Umwambaro w'ubutungane mu Kristu muvandimwe niwo uranga abantu bazuka, niwo uranga abantu bashya. Ngubwo rero ubuzima bushya muri Yezu Kristu. Nanjye ndabifuriza ubuzima bushya muri Yezu Kristu. Icyanyuma nasorezaho nuko nyine Pasika ni n'umunsi mukuru nanone wa Bikira Mariya. Kubera iki? Kubera ko Pasika kandi n'ibyishimo kuri Bikira Mariya. Bikira mahoze ku musaraba, Bikira Mariya wari uri munsi y'umusaraba, abo nibyo bakoreye Yezu Kristu ari kumushinyagurira, nawe arishimiye umunsi. Mwamikazi wo mu ijuru wishime. Uyu munsi rero wa Pasika ni n'umunsi wo kuririmba mwamikazi wo mu ijuru wishime. Twishimane na Bikira Mariya wakiriye izuka ry'umuhungu we, wakiriye izuka rya Yezu Kristu, akishimira umutsindo wa Yezu Kristu. Maze natwe nk'abana ba Bikira Mariya twihatire tujyane umukoro wo gukora neza, dutunganire Yezu Kristu. Nicyo Bikira Mariya ashaka, itwambare umwambaro w'ikuzo, umwambaro w'ubutungane, niyo kuko uzadufasha kurangamira Yezu Kristu. Bikira Mariya ihorana na Yezu Kristu, bityo bakaduha ubuzima bushya bw'abana b'Imana. Mwese mbifurije Pasika nziza. Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padre Masumbuko na Disinasi wa Diyosezi ya Cyangugu.